turashima imbabazi z'Imana n'ubuntu bw'Imana. Muri kano kanya turabahaye ikaze abamaze kugera ku murongo. Mutwihanganire twagombaga gutangira ku isaha ya saa 2 zuzuye, ariko kubera impamvu z'ivyuma byabaye ngombwa ko dukererwaho gatoya, kuko ubutumwa tugiye gukoresha cyangwa se amasengesho tugiye gusengera ngaha kuri free conference call, nyuma yaho urashobora no kuza kuyakurikirana kuri YouTube. Mu minota mike cyane turangije urashobora guhita ujya kuri YouTube hanyuma ugahita wongera ukayakurikirana nta kibazo. Rero reka mbere ya byose dutangire dusenga. Abamaze kugera ku murongo ikaze, reka twese dusengere hamwe. Data, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rihambaye, mu izina rikomeye, turashima ubuntu bwawe, turashima imbabazi zawe, turashima urukundo dukunda, turagushima kuko utwitaho ijoro n'amanywa, turagushima kuko imbabazi zawe zihora hejuru y'ubuzima bwacu. Wabanye natwe iyi minsi yose, wabanye natwe muri bino bihe, wabanye mwami n'abafite imitima ibabaye, ikomeretse, yihebye, wabanye n'abakunzi Imana, wabanye n'abanyarwanda, wabanye n'abarundi, wabanye mwami n'abari mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi, ku migabane itandukanye. Uwiteka gitare k'amahanga, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ibyo wakoze nibyo gushimwa, ibyo wakoze nibyo kubahwa. Uri umwami uhambaye kandi uri Imana ikomeye. Tuguhaye uyu mugoroba mwami kugira ngo uwuyobore ijambo tugiye kuganira n'ubwoko bwawe, amasengesho mwami tugiye gusenga kuri uyu mugoroba. Ururuke mwami uyabemo, uyobore mwami. Data, reka ubumbure akanwa kawe uvugane natwe, kugira ngo Jehova Jire buri umwe wese uri imbere yawe uyu mugoroba akorweho nawe, akorweho n'ijambo ryawe. Mwami turakwinginze ngo ube hagati muri twebwe, kugira ngo gusenga kwacu kugere imbere yawe. Uwiteka Jehova Jire, umuntu wese mwami ubumbura akanwa agusenga umwumve, umuntu wese uzana icyifuzo gitandukanye uyu mugoroba umwumve. Abo turi kumwe kuri free conference call, abarebuze gukurikirana amasengesho kuri YouTube mwami, Data ndasenze kugira ngo Jehova Jire ijambo ryawe rigira imbaraga, aya masengesho agira ubushobozi, wiyerekane mu butware bwawe no mu mbaraga zawe, ubohore imitima y'ubwoko bwawe, ukize abana bawe uyu mugoroba, ukize imitima, ukize imibiri, ukize mwami mu buryo bwose. Wiremera amashimwe Yesu Kristo. Turi imbere yawe uyu mugoroba twibuka iyi minsi Jehova Jire, ni minsi twibuka gupfa no kuzuka, twibuka urukundo rudasanzwe rwakuvanye mu ijoro ukakuzana mu isi mwami, ukemera gupfa uzira twebwe. Data ukaducungura, ukaduha ubugingo, Data ukaduha amahirwe ya kabiri. Turi imbere mwami twibuka Data ibikorwa bihambaye byakozwe mu minsi yo kwitegura gupfa no kuzuka kwawe mwami. Uwiteka Jehova Jire turakwinginze ngo za mbaraga zawe wagaragaje cya gihe na bwa bushobozi bwawe wakoresheje n'uyu munsi wa none ubukoreshe, n'aka kanya mwami ubukoreshe kubw'imbaraga zawe no kubw'ububasha bwawe gitare k'amahanga. Reka mwami ubane natwe iyi saa tugiye kumara imbere yawe, wikorere nk'Imana, wivugire. Reka buri kimwe cyose mwami kibe mu kubaho kwawe, mu gushaka kwawe no mu mbaraga zawe, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, amen. Reka muri kano kanya turaza kubasaba abari ku murongo kugira ngo muze kumyutinga microphone zanyu, dushobore kuza kugendera hamwe. Reka rero twihuse, mbere ya byose tubanze dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Matayo ibice 26. Turasoma ku murongo wa 6 tugeze ku murongo wa 13. Reka dusome mu izina rya Yesu. Matayo 26 umurongo wa 6 avuga ngo, Yesu ari Betaniya mu nzu ya Simoni umubembe, umugore aza aho ari afite umukondo w'amavuta meza ameze nk'amadahano y'igiciro cyinshi cyane. Aza ayamusuka ku mutwe yicaye arya. Abigishwa babibonye bararakara bati, aya mavuta apfiriye iki ubusa, ko yajyaga kugurwa impiya nyinshi zigafasha abakene.
ariko Yesu abibonye arababaza ati, uyu mugore muramuterera iki agahinda ko ankoreye umurimo mwiza? Abakene muri kumwe nabo iteka, ariko jyeweho ntituri kumwe iteka. Igitumye uyu mugore ansukaho aya mavuta ku mubiri ni ukubutunganiriza guhambwa. Ndababwira ukuri yuko aho ubutumwa bwiza buzigishirizwa hose mu isi yose, icyo uyu mugore ankoreye kizavugirwa kugira ngo bamwibuke. Iri jambo n'ubundi ushobora kongera ukarisanga mu gitabo cya Yohana ibice 12 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 8, ho uraza kuhisomera muri Bibiliya yawe. Ushobora no kwasoma muri Mariko igice cya 14 umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 9. Kubera igihe cy'umwanya ntabwo turi buze kuhasoma hose, ariko urashobora gufata umwanya ukahisomera. Ndatekereza yuko abo turi kumwe hano ku murongo mushobora kuba munyumva neza. Niba mutarimo kunyumva, murashobora kuza kumbwira muri comment kugira ngo nimba aricyo duhindura tugihindure, nta kibazo. Ariko ndizera yuko ubu ngubu abo turi kumwe bose mukurikiye neza nta kibazo, kuko muri chat ndabona nta numwe wavuze ko hari ikibazo gihari. Okay, reka rero dukomeze. Ijambo ry'Imana dusomye mu gitabo cya Matayo ibice 23 umurongo wa 6, biravuze ngo Yesu ari mu nzu ya Simoni yari i Betaniya. Iki cyumweru tukimaze tuzinduka buri gitondo dusenga, turimo kureba ibikorwa bya Yesu mu minsi yiwe ya nyuma yitegura kwinjira muri Pasika. Abarokore twari tutaragira Pasika yacu, hari hakiriho Pasika y'Abayuda. Ni igihe bibukaga igihe baviriye mu gihugu cya Egiputa. Nagira ngo mbibutse yuko ibi bihe cyangwa se iyi minsi turimo, aya matariki turimo, nicyo gihe Imana yakoresheje ukuboko gukomeye cyane, ikora ibintu bihambaye, ikura Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa. Ni nayo matariki kandi n'ubundi Yesu Kristo yongeye kugira ku musaraba acungura ubugingo bwacu. Bivuze ngo Abakristo amateka yacu ahura neza n'ay'Abisirayeli. Haleluya. Kuko barimo bitegura Pasika, barimo barya ibya Pasika, nicyo gihe baje gufata Yesu. Kandi iyi minsi bibukaga imirimo ihambaye. Ubundi Pasika, Pasika ni ijambo risobanura Passover, kwambuka cyangwa se kunyuraho. Pass, guhitaho. Ni igihe marayika yanyuze ku nzu z'Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa, ntiyinjiramo ngo abarimbure cyangwa se yice abana b'abahungu. Ni igihe Abisirayeli basohotse, bambutse, bavuye mu buretwa. Icyo nicyo gihe Kristo nawe yashimye kuza kudukura muri ubwo buretwa kugira ngo atujoyininge, twinjire duhuzwe n'Abisirayeli. Haleluya. Wewe wakiriye umwami Yesu nk'umwiza n'umucunguzi, wowe mu Kristo uyu munsi wa none, reka nkubwire ngo uri umwana w'Aburahamu, uri urubyaro rw'Aburahamu. Amateka yawe n'ay'Abisirayeli biri connecte biciye muri Yesu Kristo. Haleluya. Amasezerano yose Imana yatanze muri Aburahamu, muri Isaka, muri Isirayeli ari ku buzima bwacu, tuyafiteho droit, tuyafiteho uburenganzira, kubera yuko twabaye connecte n'igisekuru cya Aburahamu muri Yesu Kristo. Ntabwo Imana igikora ikintu na kimwe yibeshye. Haleluya. Lelo muri iyo minsi yegereje, iminsi mikuru ya Pasika yegereje, igihe cyo gucungurwa kwacu cyegereje, Yesu Kristo yavuye mu bindi bice byose yakoreragamo imirimo, araza yinjira i Yerusalemu, ategereje umunsi wo kuducungura kugira ngo ugere.
mu nzira arimo yerekeza i Yerusalemu, mu nzira yaciyemo hari harimo umugabo witwa Barutelemayo. Iyo Barutelemayo yari impumyi. Aciyeho amubonye arataka, avuza induru, aravuga ngo mwana wa Dawidi ntabara. Nigisha kuri rino jambo narababwiye ngo iyo Barutelemayo ahusha aya mahirwe byari kuba birangiye, kuko Yesu yaranyuze mu nzira atazongera kunyura mu kundi. Yaraciye ahantu atazongera guca ukundi, kuko yaragiye Yerusalemu atazongera gusohokayo. Rero iyo Barutelemayo ahusha aya mahirwe, iyo Barutelemayo atindiganya gatoya aya mahirwe akamucika, byari kuba birangiye. Ariko amenya gukorera mu gihe, afatirana ayo mahirwe, afata Yesu arahumuka. Uyu mugoroba ntuhushe, kuko hari amahirwe aza rimwe mu buzima. Hari ikintu Imana igomba gukora ku buzima bwawe uyu mugoroba. Ntutegereze ejo cyangwa undi mwanya. Haleluya. Uyu mwanya ntugutambuke, kuko hari ibyo Imana yateguye ku buzima bwawe. Excuse me. Hari ibyo Imana yaguteguriye ku buzima bwawe uyu mugoroba, ntubuhushe kandi ntubutakaze. Twavuze byinshi bitandukanye Yesu yakoze, akora mu mbaraga, mu bubasha. Parudo gatoya. Rero muri iyo minsi, habura iminsi mike cyane ngo Pasika ibe, habura iminsi mike cyane ngo abambwe, yinjira mu nzu ya Simoni. Bibiliya iravuga ngo yari kumwe na Lazaro yazuye, ngo Marita yari ari mu kazi kiwe arimo guteka kugira ngo bashobore kugaburira umwami Yesu. Hanyuma umugore witwa Mariya, muri Matayo ntabwo bivuze ko nusoma muri Yohana 12 haraza kwisobanura. Umugore witwa Mariya yibuka ikintu Yesu yakoze ku buzima bwiwe, yibuka ko yamukuyemo abadayimoni barindwi. Umwuka w'Imana aramugenderera, arambwira ngo hari igikorwa cy'ubuhanuzi ugomba gukora ku buzima bwa Yesu. Cyari igikorwa prophetique, cyari igikorwa cy'ubuhanuzi. Mwuka wera yaraje avugana na Mariya, amwibutsa ikintu Yesu yakoze ku buzima bwe. Haleluya. Uyu mugoroba Yesu Kristo akwibutse, umwuka wera akwibutse ikintu Yesu yakoze ku buzima bwawe. Hari ikintu Yesu yakoze ku buzima bwawe. Haleluya. Arakibuka, yibuka yuko abadayimoni barindwi bari baraboshye ubuzima bwiwe. Uyu Mariya wasutse amavuta kuri Yesu yari afite abadayimoni barindwi, bari barazengereje ubuzima bwiwe, bari barangije imibereho ye, bari barangije isura ye. Aba badayimoni bari baziritse ubuzima bwa Mariya ku buryo ki ntiyashoboraga kurongorwa, ntiyashoboraga kugira urugo, ntiyashoboraga kugira ubuzima bufatika. Isi yamwitaga indaya, ariko ntabwo yari indaya, ahubwo hari imyuka yari muri we yamukoreshaga. Ntukajajinge ubuzima bw'umuntu utazi ikintu kiri inyuma y'ubuzima bwiwe. Hari abantu benshi muri iyi si bakora ibintu byinshi bitandukanye atari bo, atari uguhitamo kwabo, ahubwo n'imbaraga z'umwijima ziri hejuru y'ubuzima bwabo. Byashoboka ko izi mbaraga zituruka mu miryango bavukamo, byashoboka ko zituruka kwa base cyangwa kwa banyina, byashoboka ko zituruka aho bashatse cyangwa se aho bashatswe, byashoboka ko zituruka ku bantu runaka babonye bakabagira nabi, bakabasuka imbaraga z'imyuka mibi. Ariko iyo myuka yangije ubuzima bwa benshi. Mariya rero n'umwe mu bantu ubuzima bwabo bwari bwarahindutse nabi kubera imyuka y'abadayimoni yari iri ku buzima bwabo, yari ku buzima bwiwe. Iyi myuka mibi yinjiye mu buzima bwa Mariya yangiza isura yiwe. Uyu munsi akaryamana n'umugabo, ejo akaryamana n'uyu, ejo akaryamana n'uyu, ejo akaryamana n'uyu, yahinduka inda kugeza igihe afatwa ajya guterwa amabuye. Ariko bagiye kumutera amabuye, Yesu Kristo aramwitegereza, aramureba, aravuga ati mwana wanjye, hari ikintu kiri inyuma yawe kigukoresha ibyo ukora, yangisha ubuzima bwawe. Icyo nikikuvamo, icyo nutandukana nacyo, ibyo nibihinduka, Mwuka wera azakorera muri wowe.
hari abantu benshi muri isi mukona mwabajugunya, ariko habayeho change ntoya, demoni zibarimo zigasohoka, umwuka warakinjira muri bo, ni abakozi b'Imana bahambaye. uyu mugoroba nagira ngo nkubwire ngo Yesu agira ibintu asora mu buzima bwawe. Aho twasenganye mu gitondo twavuze Yesu Kristo yinjiraga mu rusengero agakubita baruguriragamo, bawucururizagamo, akabasohora. Nawe uyu mugoroba Yesu Kristo agira ibintu asohora mu buzima bwawe nk'uko yabisohoye muri Mariya. Agira imyuka mu migango iwanya gusohoramo nk'uko yayisohoye mu buzima bwa Mariya. Akubohore nk'uko abahoye ubuzima bwa Mariya. Isi irashaka kugutera amabuye, isi irashaka kukwica, ikuziza ibyo ukora, udakoreshwa n'ubwenge bwawe, udakoreshwa no guhitamo kwawe, ahubwo izindi mbaraga z'umwijima ziri inyuma y'ubuzima bwawe. Abantu barakwangira ubukene bwawe ariko ntabwo bazi imbaraga z'ubukene ziri hejuru y'ubuzima bwawe. Isi iragukundana ngo ntiwize ariko ntabwo bazi imbaraga z'umwijima zicaye hejuru y'ubuzima bwawe zituma utiga. Abantu baragukira iteka ngo urugo rwawe rwarasenyutse, ngo wananiwe kubaka, ariko ntabwo bazi impamvu wasenye. Hari abadayimoni bari ku buzima bwawe badashaka kubaka. Ibintu byinshi isi iducira urubanza ariko ntabwo izi impamvu za buri kimwe cyose kiba hejuru y'ubuzima bwacu. Ariko icyo nkundira Yesu, yitegereza akareba, akamenya ibikubaho, akamenya n'impamvu, akamenya n'ibibirinda. Yesu amaze kurokora ubuzima bwiwe, amurokora mu buryo bw'umubiri, amukiza bamuteraga amabuye, amurokora mu buryo bw'umwuka, amukiza abadayimoni barindwi bari mu buzima bwiwe. Uyu mugabo avuga ngo iki sinzakibagirwa. Haleluya. Uyu mugoroba Yesu Kristo akurokore mu buryo bwombi, akurokore mu buryo bw'umubiri, akurokore mu buryo bw'umwuka. Agukiza ibibazo ufite mu buryo bw'umubiri, agukiza ibibazo ufite mu buryo bw'umwuka. Agukiza imbaraga z'umwijima zikugenda mu buryo bw'umwuka, agukize n'ibibazo zazanye mu buzima bwawe. Agukiza abashaka kugutera amabuye, agukiza abakuvuga, agukiza amagambo y'uburyo bwinshi butandukanye, agukiza izo mbaraga z'uburyo bwinshi zihiga ubuzima bwawe, abohore n'ubuzima bwawe mu buryo bw'umwuka. Uyu mudamu umwuka we aramusanga, aramutacinga. Haleluya. Uyu mugoroba mwuka we aragusanga, uyu mugoroba mwuka we arakuganirira, amukoraho, aramubwira ati madamu, uyu muntu ubona agiye kubambwa, ariko kugira ngo azuke akeneye amavuta. Igikorwa agiye gukora cyo kuducungura akeneye amavuta. Hari amavuta agomba gusukwa ku mutwe wiwe. Biravuga mu gitabo cya Yesaya, Yesu aravuga ngo umwuka w'Imana ari kuri jye. Haleluya. Yesu aravuga ngo umwuka w'Imana ari kuri jye, kuko Uwiteka yansize amavuta kugira ngo mbwirize ubutumwa bwiza, kugira ngo menyeshe imbohe ko zibohowe, kugira ngo menyeshe abantu umwaka w'imbabazi. Umwuka w'Imana ari kuri jye, kuko Uwiteka yansize amavuta. Ibyo Yesu yakoraga byose, umurimo wose Yesu yakoraga, hari amavuta yari hejuru y'ubuzima bwe. Yari yarasutsweho amavuta, yari yarasizwe, nibyo byamushoboje gukora ibyo yagombaga gukora. Yari igihe cyari kigeze, yari agiye kujya kuducungura, yari agiye kujya kubambwa, yari agiye kujya ku musaraba, yari agiye kujya mu mva, akamanuka ikuzimu, akarwana na Satani, akabohora imbohe, akamwambura imfunguzo. Igihe cyari kigeze. Yesu ashimwe. Igihe cyari kigeze ngo Yesu Kristo amanuke ikuzimu, abohore b'Aburahamu, abohore ba Samweli, abohore intumwa n'abahanuzi bapfuye kera, bari bafungiranye ikuzimu muri gereza. Yari akeneye andi mavuta yo gukorera mu yindi si. Haleluya. Amavuta ya mbere ari ku buzima bwiwe yari ayo gukorera mu buzima busanzwe, yari ayo gukorera muri rubanda nyamwinshi, yari ayo gukorera mu mahoro. Ariko igihe cyari kigeze, akeneye andi mavuta yo gukorera mu mubabaro, yo gukorera mu gahinda, yo gukorera mu nkoni. Hari impamvu tunanirwa inshuro nyinshi, nuko hari ibihe tugeramo
nta mavuta y'ibyo bihe ari ku buzima bwacu. Ingo zinanira abantu kubera iki? Haba hari amavuta yari ari ku buzima bwawe yo kubaho mu busore, ariko ukinjira mu rugo udafite amavuta yo kugufasha kubaka urugo. Hari igihe umuntu aba afite amavuta yo kubaho mu buzima bw'ubukene, akabwitwaramo neza, akabaho neza, akarwana, amafaranga yaza, ubukire bwese ibintu byahinduka, agasanga nta mavuta ari ku buzima bwiwe yo kuba mu bihe by'amafaranga, mu bihe by'ubukire, akananirwa agakubita umutwe. Hari abandi bafite amavuta yo kubaho mu bihe byiza, ibihe bibi byaza bakananirwa kwibamo kubera ko ntibafite amavuta y'ibyo bihe. Nigeze kuba ndimo kubigisha ijambo rivuga ngo gusigwa ubwa kabiri. Dawidi yasizwe amavuta amushoboza kurwana na Goliyati, amushoboza guhangana n'ibibazo Sawuli yamucishagamo, amavuta amushoboza kuba mu ishyamba, amavuta amushoboza guca mu buzima butandukanye bw'umubabaro, ariko yari atarasigwa amavuta yo kwambara ikamba ngo yicare muri ofisi. Igihe kigeze yuko Dawidi aba umwami, Bibiliya avuga ngo barazamuka bamusanga i Heburoni, bamusuka andi mavuta, bamusiga andi mavuta, kuko amavuta yari kuri we Samweli yamusize yari amavuta yo kumushoboza guca mu bihe bigoye, ariko ageze kuba umwami yarakeneye andi mavuta. Reka nkubwire ngo hari amavuta yo kuba mu ishyamba, hari n'amavuta yo kuba mu mujyi, hari amavuta yo kuba mu bihe byo kwangwa, hari n'amavuta yo kuba mu bihe byo gukundwa, hari amavuta yo kuba mu bihe byo kugeragezwa, hari n'amavuta yo kuba mu bihe byo gusubizwa. Iyo rero utabimenye utwara amavuta mu bigeragezo, nibwo abantu bavuga ngo uyu muntu akiri umukene, uyu muntu atarasubizwa, uyu muntu akiri mu bukode, uyu muntu atararongorwa, uyu muntu atararongora, uyu muntu akiri mu buzima bw'umubabaro. Yari afite amavuta, yari afite imbaraga, yari afite gukiranuka, yari umuntu muzima, ariko amaze gusubizwa ubuzima buhindutse twaramubuze. Kubera iki? Ajya amavuta yari amuriho yari muri biriya bihe, ibi bindi bihagiyemo akeneye andi mavuta. So Yesu Kristo amavuta yari amuriho yatangiranye nayo urugendo, yari yo gukora mu bihe bisanzwe. Rero igihe cyari kigeze agiye kwinjira mu bindi bihe, igihe cyari kigeze agiye kwinjira mu mubabaro, agiye gukubitwa inkoni, agiye guhangana n'abadayimoni kuzimu, yaragiye gukora mu yindi si itagaragara, yaragiye gusenya ubutware bw'umwijima, yarajyana abantu batarebesha amaso, yaragiye guhangana ku musaraba. Ayo mavuta ntayo yari afite. Ibyo bihe yaragiye kwinjiramo ntabwo afite amavuta yabyo. Mu bari bari kumwe nawe ba Petero, ba Yohana, ba Yuda, abandi bose nta n'umwe wigeze ugira ihishuriro. Haleluya. Nta n'umwe wigeze ugira ihishurirwa ngo asobanukirwe, amenye ibihe Yesu agiyemo, amenye icyo agomba gukora. Ariko wa mudamu Mariya yakuyemo abadayimoni barindwi, umwuka wera aramanuka araza aramwongorera, aramubwira ngo igihe kirageze kugira ngo usige uyu mugabo. Haleluya. Igihe kirageze kugira ngo umusuke amavuta, igihe kirageze kugira ngo umuhe imbaraga ziribuze kumucishana agiye guca. Nta wundi wumvise iryo jwi, nta wundi wagize iryo hishurirwa, nta wundi wagira ubwo buntu bwo kumenya icyo kintu. Reka nkubwire ngo uyu mugore Imana ikugirira ubuntu, iguhishurira ikintu abandi batamenya, ikumvisha ikintu abandi batumva, iguhizwa abandi batumva, iguhe kumenya ibyo abandi batamenya, iguhe kureba ibyo abandi batareba. Ndagusengera uyu mugoroba. Mandarabashekere Mosai, mandarabashekere Mosekeneria mandarabasai. Uyu mugoroba ndagusengera muri iyi minsi ya Pasika, ugira ikintu uhishurirwa, ugira ikintu umenya, ugira ikintu kidasanzwe kiri buze kurema igihango hagati yawe na Yesu, kiri buze gushyiraho ubusabane hagati yawe na Yesu, kiri buze gushyiraho imikorere hagati yawe na Yesu, kiri buze gushyiraho inzira hagati yawe na Yesu. Ndasenga kugira ngo Imana iguhe revelation ushobore kumenya
ushobore kumva ikintu cyasha amahoro umuryango wawe, ikintu cyasha amahoro urubyaro rwawe, ikintu cyahindura ubuzima bwawe. Uyu mugoroba ndagusengera kugira ngo Mwuka Wera akuganirize, ushobore kumva, ushobore kumenya ikintu wakora amateka yawe agahinduka, ikintu wakora indwara yawe igacira, ikintu wakora haleluya urugo rwawe rukaba ruzima, ikintu wakora amasezerano yawe agasohora, ikintu wakora ukuzura Umwuka Wera, ikintu wakora ubuzima bwawe bukabohoka. Ndagusengera uyu mugoroba Mwuka Wera kugenderere, aguhishura ikintu abandi batazi. Mariya byumvise, aragenda afata amafaranga ariruka, wari amadenari 300. Yari amafaranga menshi, nkuko afata ibihumbi 300 by'umunsi wa none by'amanyarwanda cyangwa se amadolari 300, ukagenda ukagura amavuta. Yari amafaranga menshi cyane, yari amavuta ahenze, ndetse aho ngaho ni make, amadolari 300 ni make. Amavuta meza y'igiciro cyinshi, nkuko wagenda ugafata igihumbi cy'amadolari warubitse mu nzu, ukiruka genda ku ibutike mu iduka rihenze cyane, gura amavuta y'agaciro aruta ayandi yose, ahumura neza. Kubera iki? Igikorwa y'amavuta yaragiye gukora. Yesu aravuga ngo aho ubutumwa bwose buzabwirizwa, uyu mudamu azavuga. Iri jambo ntabwo ari ukuvuga ngo kuvuga Mariya, yavugaga ngo igikorwa gikozwe, isi izarinda irangira, ubutumwa bwose buzabwirizwa buzaba bushingiye kuri iki gikorwa uyu mudamu akoze. Haleluya. Mudamu araza, usanga abantu bose bicaye aho ngaho, barimo bararya, barimo baranywa, barareba Yesu, bakamona nk'umuntu ushobora kubatuburira imikati, baramwitegereza, bakamona nk'umuntu wabakiza indwara, wabishyurira amadeni, wabasubiriza ibibazo runaka bafite. Ishusho barimo barebamo Yesu, barimo baramureba mu ishusho y'ibyo bamukeneyemo, ariko nta n'umwe wumva icyo ashobora gukora kuri Yesu. Muri ako kanya araza binjiramo abacama, afata ya mavuta ahumura neza, afata ya mavuta y'igiciro cyinshi. Matayo yavuze ngo ayasuka ku mutwe wa Yesu, Yohana we yavuze ngo ayasuka no ku birenge. Ariko reka tuvuge ngo yasutse ku mutwe, aramanuka aragenda agera no ku birenge, ayamusukaho umubiri wose, ayamusukaho umubiri wose, amusukaho amavuta, ava ku mutwe yuzura mu maso, aramanuka agera no ku birenge. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo abantu bari aho bose barakanguka. Iyo nzu ihinduka impumuro gusa, abandi bose barakanguka bavuga ibi ni biki bibaye, aya mavuta y'igiciro kingana gutya arangijwe. Nkubwira ntabwo urimo wangiza ibyo urimo ukora mu bwami bw'Imana, ntabwo urimo wangiza amaturo urimo gutura, ntabwo urimo wangiza umurimo w'Imana urimo supportinga, ntabwo urimo wangiza ibikorwa ukora mu murimo w'Imana, ntabwo urimo wangiza. Amajwi ya Satani akubwira ngo urimo urangiza, ariko oya, ubwami bw'Imana bukwiriye iby'igiciro, Yesu Kristo akwiriye iby'igiciro. Haleluya. Iby'igiciro, amaturo utanga ntabwo ari ukwangiza, ni iby'igiciro mu bwami bw'Imana. Ngo Yesu arahindukira, arabitegereza, arabareba, arababwira ngo yaba mwari muzi icyo umudamu akoze. Haleluya. Yuda atangira kuyakarikira, avuga ngo aya mavuta ngo yari kugurishwa amafaranga, hanyuma akajya gufasha abakene. Yesu aramubwira ngo
abakene muzagumana nabo iminsi yose, ariko jyewe ndimo ndagenda. Icyo Mariya yari yakimenye kare, abandi ntabwo bari babizi. Abanye batabyumvise arababwira ngo antunganirije umubiri, mandarabasekere musaya, antunganirije. Haleluya! Aya ni amavuta yo kubambwa, aya ni amavuta y'urugamba ngiye kurwana, aya mavuta ni amavuta yo kuzuka, ampaye imbaraga zo guca mu rugendo ruri imbere y'ubuzima bwanjye. Uyu mugoroba Imana iguha imbaraga, Imana igusukeho amavuta yo kukunyuza mu rugamba ruri imbere y'ubuzima bwawe. Yesu Kristo amaze kwambara ayo mavuta, amaze kwambara izo mbaraga, igikorwa prophetike kimaze kuba ku buzima bwiwe. Abandi barimo barabara amafaranga, ariko umudamu yarimo kureba gucungurwa. Abandi barabara abakene, ariko umudamu yarimo kureba isi yose gukira kwayo. Yarimo areba gukira kw'ababembe, yarimo areba guhumuka kw'impumyi, yarimo areba imirimo n'ibitangaza, yarimo areba iby'Imana izakora, yarimo areba imirimo ihambaye, yarimo areba misiyo ya Yesu Kristo igiye kuzura, yarimo areba ibintu birenze. Abandi amaso yabo aragarukira ku bakene, ariko biravuga ngo sinabakene bari bafitiye impuhwe, ngo ahubwo Yuda bavuzaga induru kurusha abandi, ngo niwe wari umubitsi. Biravuga ngo Yuda niwe wari umubitsi, niwe wabikaga uruhago, ngo kandi kubika urwo ruhago ngo yahoraga yiba amafaranga muri minisiteri ya Yesu. Muribuka igihe kimwe Yesu Kristo ari mu nzira, barabatangira bavuga ngo naza n'umusoro, bagiye gukora mu ishakoshi, usanga nta mafaranga arimo. Yesu ntabwo ari umukene. Uwo munsi amafaranga yari yagiye he? Yuda yari yayibye. Ikindi gihe bari ku musozi bamaze iminsi 3, ababwira muzane amafaranga mugure abantu ibyo kurya n'ibyo kunywa. Bamaze iminsi 3 basenga, batahe bariye bahazi bati nta mafaranga ahari. Yari yagiye hehe? Yuda yari yayibye. Yari umujura. Sijya bivuze, usome Yohana 12 wera ku murongo wa mbere, Bibiliya irabivuga ngo yahoraga yiba ibyo bashyize mu bubiko. Niwe wabikiraga minisiteri ya Yesu, niwe wari kesiye wa Yesu, ariko buri munsi bashyiramo udufaranga twiba, bashyiramo udufaranga twiba. Abanye nayo mavuta bavuga ati Yesu ari agarancitse. Iki gihumbi cy'amadolari nakuba ntwaye 900 agasigara 100, ntayongera kwiyongeye kugurisha Yesu. Ntabwo zari impuhwe. Bayuduye umunsi wa none bari ahantu hose, hari n'abantu bagenda bagafotora amafoto y'abakene bagapostinga hariya, bakajya gusaba amafaranga. Abazungu n'abandi batandukanye bayabona bakaza bakayirira. Bayuda sugira ngo barashize, reka da, ni umunsi wa none barahari kandi mu nzu y'Imana, kandi ari abapasiteri batwaye za Bibiliya. Yuda yari apostle watoranijwe na Yesu. Tagira ngo ni n'umuntu usanzwe. Apostle, apotre, intumwa yatoranijwe na Yesu. Ariko ifaranga yabonaga niyo wadindije Yesu, niyo wadindije minisiteri ya Yesu. Gira ngo Yesu yari kuva no kwisasize, bariya bose bari kwa office n'amafaranga menshi, ariko ifaranga ryose abonye anyereza, kugeza igihe bageraga bakajya muri krizi iteye ubwoba. Amafaranga yagiye yibwe. Niko bigenda buriya, hari ubukene bwinshi tubamo tutari dukwiriye kuba dukenye, ahubwo hari bayuda banyereza, batwara, biba, bajyana. Yebo hari n'abayuda bibye imigisha yawe. Ubona utinda kubona imigisha, utinda kugera ku masezerano. Kwa Yesu ntabwo turi abakene, muzi Imana ntabwo turi abakene, ariko hari bayuda, hari imyuka y'abayuda yiba ibyo mu nzu y'Imana, yiba imigisha, yiba buri kimwe cyose. Iyo no uyu mugoroba turayisenya mu izina rya Yesu. Rero uyu ni umugoroba w'amasengesho cyane kurenza ibindi byose, kuko turi mu bihe byo kwibuka igikorwa Yesu Kristo yakoze cyo kuducungura. Nagira ngo nkubwire ngo tugiye gusenga uyu mugoroba.
imana isuke amavuta ku buzima bwawe y'ibihe bishyashya biri imbere y'ubuzima bwawe, kuko ibihe tubamo muri isi ntabwo ari ibihe bimwe. Niba ejo hashize wararwanya urugamba ukarunesha, uyu munsi ukeneye amavuta mashya yo gushobora kurwana indi ntambara iri imbere y'ubuzima bwawe. Ntutekereze yuko imbaraga wakoresheje urongorwa ari nazo uzakoresha wubaka. Ntutekereze ko amavuta wakoresheje ubona akazi ariyo uzakoresha uba muri ako kazi. Ntutekereze ko amavuta wakoresheje ubyara ariyo uzakoresha urera urubyaro. Ayo mavuta aratandukanye. Hari amavuta yo kubyara n'amavuta yo kurera, hari amavuta yo kurongorwa, amavuta yo kubaka, hari amavuta yo guhamagarwa n'amavuta yo gukora mu muhamagaro. Uyu mugoroba Imana igwa amavuta mashyashya. Hanyuma icya kabiri, Yesu Kristo, haleluya, yinjiye mu bihe byiwe afite imbaraga zo kubinyuramo, afite ubushobozi bwo kubinyuramo. Uyu mugoroba Imana iguha ubushobozi, iguha imbaraga zo kunyura aho hantu ugomba kunyura, zo guca muri iyo nzira. Mandarabashekeremo sakarama. Izi mbaraga n'aya mavuta Imana ibiguhe mu izina rya Yesu Kristo. Ndagusengera kuboko kw'Imana n'imbaraga z'Imana ibe hejuru y'ubuzima bwawe. Tugiye gusenga Imana rero. Zana ibyifuzo byawe ufite muri kano kanya. Nimba hariho ikintu gikomeye wifuza ko dusengera muri kano kanya, urashobora kukitwandikira hano muri komenti. Haleluya. Nimba hari icyifuzo ufite uyu mugoroba ushaka yuko tugusengera, urashobora kugitambutsa hano muri komenti, hanyuma ndagisoma turaza kugisengera. Ariko nibyo udashobora kwandika hano wenda bitewe n'impamvu nyinshi zitandukanye, wowe igihe turimo dusenga ubizana imbere y'Imana. Iki ni igihe cyo gukora bidasanzwe. Abo twasenganye mu gitondo muri morning glory twabwiye ngo Yesu Kristo yinjiye mu rusengero. Ntabwo arafite umwanya wo kwigisha abantu ngo ibintu ni byiza cyangwa ni bibi. Ntabwo arafite umwanya wo kubabwira ngo urumva ngo none ngo gucuza mu nzu y'Imana ni yafashe ikiboko arakubita arasohora. Haleluya. Ageze ku mutini nta mwanya yarafite wo kuvuga ngo urumva ngo nzagaruka n'ejo ndebe. Yavuze ntukongere kwera iteka ryose. Yarari mu minsi ya autorite. Iyi minsi ya Pasika ni iminsi ya autorite. Iyo minsi abisi yari bayigezemo, Imana yabwiye Mose ngo ntabwo uzakomeza gushyogozanya na Farawo, marayika araje akubita abana b'Imfura b'Egiputa bapfe. Ni muri iyi minsi, ni muri ibi byumweru, ni muri aya matariki, ni muri aya mezi, nicyo gihe iminsi nk'iyi ngiyi ya Pasika, nicyo gihe abana b'Imfura ba Farawo bapfuye. Ni igihe Imana ikoresha izindi mbaraga zidasanzwe. Iyi minsi turimo ni iminsi Imana yururuka igakoresha ubutware bwa, ni igihe cyo gukora mu mbaraga n'ubutware buri hejuru ubundi butware. Haleluya. Rero mve neza ngo isengesho tugiye gusenga muri kano kanya ni isengesho ry'imbaraga, ni isengesho ry'ubutware, ni isengesho ry'ubushobozi, ni isengesho ryo gusigwa, ni isengesho ryo kuzamurwa ku rundi rwego, ni isengesho ryo gutegurirwa ibihe imbere y'ubuzima bwawe, ni isengesho ryo gusigirwa kubaka urugo rwawe, ni isengesho ryo gusigirwa kurera abana bawe, ni isengesho ryo gusigirwa kurongorwa, ni isengesho ryo gusigirwa kubaka inzu yawe, ni isengesho ryo gusigirwa kubona iyo visa, ni isengesho ryo gusigirwa kuyobora, ni isengesho ryo gusigirwa kuva mu genda no mu mabaro, ni isengesho haleluya rifite imbaraga n'ubushobozi. Igihe cy'amanegosiyasiyo cyarangiye, igihe cy'amanegosiyesheni cyarangiye, ni igihe cy'imbaraga ziri hejuru y'izindi mbaraga. Mandarabashekeremo sakaramando zemenekere bozesai. Oh haleluya haleluya haleluya. Zamura ijwi ryawe usenge kuri uyu mugoroba. Mbere ya byose banza wibuke ikintu Imana yakoze mu buzima bwawe. Banza wibuke ikintu Imana yakoze mu buzima bwawe. Mandarabashekeremo sakaramande zemenekere bozesai.
Mandarabasha karamando robo shekere mosai. Hari amavuta nawe uyu mugoroba wasuka kuri Yesu. Hari amavuta nawe wasuka ku buzima bwa Yesu uyu mugoroba. Wibutse ikintu Imana yakoze mu buzima bwawe. Hari isezerano wakorana n'Umwami Yesu. Hari ijambo wavuga muri aya masengesho y'umugoroba. Hari ibihumura neza. Mandarabashekere mosai. Mandarabasekere mosai ni derebo sokoro mosakandoria. Ndasenga kugira ngo Mwuka Wera gusange uyu mugoroba akuganirize ibyo ndi muntu adashobora kumva. Reka uyu mugoroba umutima wawe, amatwi yawe akingukire kumva Umwuka Wera. Uyu mugoroba mandarabashekere mosai. Senga mu izina rya Yesu Kristo. Senga mu izina rya Yesu. Aho uri hose zamura ijwi ryawe usenge. Zamura ijwi ryawe usenge. Zamura ijwi ryawe usenge. Senga mu izina rifite imbaraga n'ubushobozi. Senga mu izina rya Yesu. Hamagara imbaraga za Mwuka Wera. Ntago wabikora Umwuka Wera atakuganirije. Ntago wabikora Umwuka Wera atakubwiye. Hari ikintu wakora uyu mugoroba kikaguhesha umugisha. Hari ikintu wakora izina ryawe rikamenyekana mu bwami bw'Imana. Hari ikintu wakora mandarabasekere mosayini. Ariko icyo ntago wagikora kuko mvise rike mvuga. Ntago wagikora kuko mvise ari undi muntu runaka ubivuga. Icyo wagikora kubwa Mwuka Wera. Kubwa Mwuka Wera. Kuko Mwuka Wera yagusanze. Mwuka Wera yavuganye nawe. Mwuka Wera yakumenyesheje. Mwuka Wera yaguhishuriye. Mwuka Wera yakuyoboye inzira. Mandarabashekere mosai. Mandarabashekere mosaka. Byashoboka ko uyu mugore Imana yakubwira ngo amavuta ukwiriye gusuka. Fata iminsi 2 y'amasengesho usenge. Fata iminsi 3 y'amasengesho usenge. Byashoboka ko Imana yakubwira ngo kora iki ngiki. Byashoboka Imana yakubwira umugoroba ngo genda wambike runaka wambaye ubusa. Byashoboka ko uyu mugoroba Mwuka Imana yakubwira ngo fata ibiro 2 by'umuceri ujye kwa runaka ubagaburira. Byashoboka ko uyu mugoroba Mwuka Wera yakubwira ati fata inkweto zawe zitange. Fata imyambaro yawe ugende uyambike runaka. Byashoboka ko hari ikintu Mwuka Wera yakuganiriza. Urimo gukurikirana buno butumwa muri kano kanya. Ntago nkubwira ngo kora iki. Oya. Ntabwo Yesu yabwiye Mariya ngo genda uzana amavuta unsuke. Mwuka Wera aramusanze aramwongorera. Mwuka Wera aramusanze aramuganiriza. Mwuka Wera aramusanze aramubwira. Uyu mugoroba yakugenderera. Uyu mugoroba yagusanga. Umwuka akaza akavugana nawe akakubwira ngo kora iki ngiki. Yakubwira ngo genda kana kumwishyurira inzu ku kwezi. Yakubwira ngo kana kagenda umugirira ukunuku. Yakubwira ngo kana kagenda umwishyurira iki niki. Yakubwira ngo genda kwa runaka umushyiriye igifuti. Yakubwira ngo genda mu nzu y'Imana ukora iki niki. Yakubwira ngo genda mu murimo w'Imana ugira ukunuku. Yakubwira ngo fata imbuto yawe yibibe. Ariko hari amavuta wasuka kuri Yesu uyu mugoroba ubuzima bwawe bugahinduka. Ibi ngibi ubikoze ubyibwiye ntacyo byakumarira. Ariko Mwuka Wera kuganirije yakumenyesha urufunguzo rwafungura ubuzima bwawe. Mandarabashekere mosai. Nigeze kubaho ubuhamya igihe kimwe. Nari ngiye gutangira kaminuza. Ndebye kuri konti yanjye. Nari mfise amafaranga 30,000 by'amanyarwanda byonyine gusa. Ndagenda ku rusengero kwiyandikisha kuri kaminuza byari 30,000. Ariko bari bayampaye kugira ngo ngende kwiyandikisha. Ndabanza ndagenda ku rusengero ndasenga ndabaza Mwuka Wera. Ndavuga ngo Mana urugendo ngiye gutangira ni rurerure. Nabonye abantu benshi binjira mu ishuri bakaricikiza. Nabonye abantu benshi batangira kaminuza bakayivamo hatageze. Ibintu bisabwa ni byinshi. Ndasabwa transport, ndasabwa ibitabo, ndasabwa minerivare, ndasabwa byinshi bitandukanye. Ibingibi imbaraga zanjye none ko zitazabishobora. None Mwuka Wera ambwira nkora iki kugira ngo runo rugendo tuzarugendane tururangizanye ngaraduwetinge kuko ndagukeneye muri runo rugendo.
Haleluya. Mwuka wera nzanirira ijambo ry'amavuta Mariya yasutse kuri Yesu, riranzamo. Mwuka arambwira ngo genda kuri konti yawe ufate 30 biriho byose ubivane, hanyuma ubizane bitange mu nzu y'Imana. Sinibuka umurimo w'Imana wari uhari ku rusengero warimo gukorwa, ariko hari igikorwa runaka cyarimo gitegurwa. Simbyibuka nimba ari Afrika guruka, nimba ari ibintu by'inyubako, ntabwo nibuka ibyo ari byo. Hanyuma ndagenda ndiruka nka mbere yo kujya ku ishuri, mbere yo kugenda kwiyandikisha, ndagenda ndiruka, ndagenda mfite amafaranga nyakura kuri konti, nyashyira muri envelope. Icyo gihe nubwo barambajije ati ese wagiye kwiyandikisha, ndababwira oya, nasanze badahari. Ariko numvaga umwuka arambwira ngo ntabwo uri bugiye kwiyandikisha ku ishuri cy'icyo utaragikora, banza utware aya mavuta yasuke kuri Yesu, hanyuma nurangiza ubone kujya kwiyandikisha ku ishuri. Ndagenda ndayafata, hanyuma ndagenda mu rusengero, ndasenga, ndabwira mwuka, ndavuga ngo mbere yo kujya kwiyandikisha ku ishuri mbanje kwiyandikisha mu ijuru. Menyesheje ijuru ko ngiye kwiga, ngiye gutangira kaminuza. Menyesheje ijuru. Haleluya. Hari abankurikiye hano, cyangwa se abazakurikirana buno butumwa no kuri YouTube. Twabanye, twiganye ku ishuri, barabizi igihe narindi ku ishuri. Hari abazakurikirana ino video, twiganye, twagendanye. Haleluya. Imana yafashe urwo rugendo nk'urwaye, kuko mwuka wera yari yavuze. Nta muntu wabimbwiye, nta muntu wangiriye inama, nta wanyigishije, ahubwo mwuka waramanutse arambwira ngo kora iki gikorwa, fata amavuta ugenda uyasuke kuri Yesu, hanyuma urugendo rwawe rw'ishuri urumenyeshe. Banza ube umunyeshuri mu ijuru mbere yuko umunyeshuri hano ku isi, hanyuma numara kwandikisha kuri kaminuza yo mu ijuru, ibindi bisigaye byose ijuru rizabyitwararika. Haleluya. Urugendo rwari rurerure, ariko ubwiza bw'Imana bwabaye ku buzima bwanjye, icyoro cy'Imana cyabaye ku buzima bwanjye. Haleluya. Sinigeze nsiba ishuri kubera minerivare, sinigeze mbura transport, sinigeze mbura essence igihe nari mfite imodoka, sinigeze mbura umwambaro, sinigeze njya ku ishuri urukweto rwancikiyeho. Nagize imyenda n'indi y'ubuntu yo gutanga, natangaga inkweto buri munsi, natangaga amarifite mvuye ku ishuri. Imvura imenyagira abandi narabatahanaga. Ikiganza cy'Imana, ukuboko kw'Imana. Haleluya. Niyo mpamvu ntakubwira ngo uyu mugoroba akora iki ngiki, ariko ndakubwiye ngo reka mwuka wera avugane nawe. Natagira ikintu avugana nawe ntugire icyo ukora, natagira icyo akubwira ntugire icyo ukora, nutumva ijwi ry'Imana ntugire icyo ukora. Mwuka wera natakongorera, oya, ntubikore kuko byankoreye, wabikora bikagupfira ubusa. Ntubikore kuko Mariya yabikoze, oya. Hari ba Petero ntacyo babwiwe, ntacyo bakoze. Hari abangabo ba Yuda bareberaga amafaranga kuyiba, ntacyo bakoze. Ariko harimo umwe, byashoboka ko uyu mugoroba hari umuntu umwe ndimo mvugana nawe, byashoboka ko uyu mugoroba hari umuntu umwe natumyeho, byashoboka ko uyu mugoroba hari Mariya urimo kunyumva. Mandaraba shekeremo sakaramandorobo sekeremo sai. Byashoboka ko hari Mariya uri kuri uyu murongo, uri kuri free conference call. Byashoboka ko hari Mariya uri kuri YouTube muri kano kanya. Byashoboka ko hari umuntu uri mu nyumva, mwuka wera arimo avugana nawe. Mandaraba shekeremo sai. Mwuka wera natavuga ubireke, hari ikindi gihe azakubwira. Byashoboka ko atavugana nawe uyu munsi, ariko ejo azavugana nawe. Byashoboka ko atakubwira aka kanya, ariko wenda yakubwiye ejo hashize. Byashoboka ko n'abantu mwuka wera yavuganye nabo mbere, ariko batigeze bumva. Uyu mugore reka nkubwiye nimba yari yabikubwiye mbere, nubyumve nje kukwibutsa. Kuko hari ibintu amasengesho atazakora, ariko amavuta yawe usutse kuri Yesu azakora. Ibi ni ukuri, ndakubwiza ukuri. Ntabwo ibintu byose bikorwa n'amasengesho.
hari ibintu amasengesho adakora, hari ibintu amasengesho yasigiye ibindi, yasigiye kwitanga, yasigiye kwiyiriza, yasigiye kuzamuka imisozi, yasigiye izindi pratique zo mu bwami bw'Imana. Rero byashoboka ko hari ibintu byinshi twasengeye ariko ukaba ubura iki ngiki gusa tu. Hari imiryango uhagaze imbere imyaka n'imyaka habura icyo gusa. Fata ibihumura neza usuke kuri Yesu, iyo miryango iretse ikintu. Byashoboka ko hari amapasika menshi aguciyeho iri jambo utararyumva. Byashoboka ko hari iminsi mikuru myinshi ubayemo igihe kirekire. Byashoboka ko hari ubuhanuzi bwinshi bwamanutse ku buzima bwawe ariko iri jambo ritaraza. Ukaba uhagaze imbere y'umuryango, umwaka ugashira, ibiri gashira, itatu igashira, ine igashira, imyaka 10 igashira, uhagaze ahantu. Kumbure rimwe gusa Yesu yarohereje mwuka w'akaza akakongera akabwira ngo fata amavuta uyasuke, fata icyo kintu cy'agaciro kawe gisuke kuri Yesu, ukabyumva. Ariko umutima w'ubugugu, umutima wa Yuda ukaganza wa Mariya, ukarebera mu bakene kandi ufite ibindi, ari ugutinya kurekura, ari ubwoba bwo kurekura, ari ubwoba bwo gusuka amavuta yawe y'igiciro. Ubwoba bukakwica ugatinya kuyasuka kuri Yesu, umuryango ugafungwa. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi iryo jwi rikaba ritaragaruka. Ukaba umaze imyaka 10 iryo jwi ryaragiye ritaragaruka, kuko hari igihe habaho kugendererwa rimwe gusa, imyaka igashira 10 ko kugenderwa kutarongera kuba. Hari impamvu y'umugoroba ndimo kubyumva mu buryo bw'umuntu. Imana ashaka ko wibuka, Imana ashaka ko umuryango ukinguka, Imana ashaka ko izo nzira zifunguka. Ukaba uhicaye kubera mistake imwe yabayeho gusa, kuko utumvise mu gihe cyo kumva. Byashoboka yuko no muri kano kanya ari cyo umwuka mavugana nawe, kandi byashoboka yuko muri kano kanya turi burangize gusenga ntacyo wumvise, ariko ejo mu gitondo wabyuka mwuka warakakongorera. Ku cyumweru wajya mu rusengero mwuka warakakongorera, ku wa mbere wajya mu kazi mwuka warakakongorera, ejo bundi wavugana n'umuntu kuri telefoni mwuka warakakubwira ngo iki nicyo gihino cyo gusuka amavuta, uzabikore. Haleluya. Reka dusengera abantu bose bafite ikibazo cy'uburwayi mu buzima bwo muri kano kanya. Fata hano urwaye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, mu izina rifite imbaraga n'ubushobozi, mu izina rihambaye. Aya mavuta yasutswe kuri Yesu harimo n'imbaraga zo gukiza indwara. Niyo mpamvu muri kano kanya nanjye ndasenze imbaraga zo gukiza indwara zururuke. Umuntu wese ufite uburwayi mu mubiri wiwe ndasenze busohoke, ndasenze bugende. Ndahamagara imbaraga zikiza indwara, ndahamagara imbaraga zikiza indwara mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rihambaye. Ndakubita umwuka w'uburwayi hasi, ndakubita imbaraga z'uburwayi hasi, ndakubita abadayimoni n'uburwayi hasi. Ndasenze muri aka kanya, ndahamagara umuriro w'Imana, ndahamagara imbaraga z'Imana, ndatwika abadayimoni b'indwara, ndatwika indwara ziri physically, ndatwika indwara ziri spiritual mu izina rya Yesu Kristo. Ndahamagara umuriro w'Imana, ndahamagara amavuta ya Yesu, ndahamagara imbaraga z'Imana zikiza uburwayi, zimanuke mu buzima bw'abana b'Imana, abankurikiye, abo turi kumwe, abo turimo dusengana mu izina rya Yesu. Mandaraba shekere mosai, ndategeka ibyo bibyimba biri mu nda yawe bigende. Ndategeka amarozi wariye asohoka agende mu izina rya Yesu. Ubiruke, ibintu ujye muri toilette bisohoke mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenge ndabibe ibe nzima mu izina rya Yesu. Ndasenge igituza cyawe gikira mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo bintu biri muri wowe byagufashe mu gituza, ibyo bikuniga biri mu ijosi, ibyo bikubarara hejuru, ibyo bigutsikamira usinziriye, ndabisenya. Mandaraba shekere mosaini. Iyo myuka mibi yinjiye mu buzima bwawe iguteza indwara, yerekana ko urwaye ukajya kwa muganga bakabakubonamo indwara ziterwa n'abadayimoni zikitwa amazina, ndazisenya pasika itaraba. Ndategetse sida ikuvemo, ndategetse kanseri kurekure, ndategetse
mandarabashekeremo sayine. Ndirukana izo ndwara za herediteri, izo ndwara za karande ziri hejuru y'ubuzima bwawe, izo ndwara zo mu miryango, izo ndwara z'amaso, ayo maso yo mu miryango. Abantu bose muvukana, aho uvuka bahinduka impumyi, bagendana marinete, utambaye marinete ntubona, amaso warahumye ku myaka 20, ku myaka 10, ku myaka 5 watangiye kwambara marinete ugikambakamba. Ndasenye uwo mwuka, ndakurejeje ubuzima bwawe mu izina rya Yesu. Amavuta asutswe kuri Yesu harimo gukira indwara. Ndasenye uwo mwuka mubi, ndasenye izo mbaraga z'uburwayi. Wowe nkurikiye, wowe imbere ya televiziyo, wowe imbere ya laptop, ufite telefoni mu ntoki, ndasenye izo mbaraga z'uburwayi ziri hejuru y'ubuzima bwawe. Ndazirimbura aka kanya, ndazimenagura aka kanya, ndacagagura. Mandarabashekeremo sayine. Ndagusengeye ukire, ndagusengeye ubohoke, ubohoke uwo mutwe, ubohoke ayo maboko, ubohoke ayo maguru, ibyo wakandagiye, ibyo watambutse, ibyo wanyuzemo, ibyo wicayemo, mu izina rya Yesu Nazareti. Izo mbaraga ziri mu maguru yawe, ziri mu birenge byawe, iyo myuka mibi yose y'uburwayi ndayisenya katika jina la Yesu. Senga muri kano kanya, cagagura uwo mwuka w'uburwayi, cagagura izo mbaraga z'indwara, cagagura mu izina rya Yesu, cagagura mu izina rya Yesu. Senya mu izina rya Yesu, ibohoreho izo ngoyi z'umwijima, ibohore, ibohore, ibohore mu izina rya Yesu Kristo. Aka kanya ndasenya umwuka w'urupfu, ndasenya umwuka wo gukenyuka, ndasenya mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ibyo ngibyo bituma abantu bakenyuka, bapfa igihe kitageze, bapfa ku myaka 20, bapfa ku myaka 30, bapfa ku myaka 40, bituma abantu badasaza. Ijambo ry'Imana avuga ngo ivi zanyu zirenda ziba uruyenzi nyibahetse. Uwo mwuka w'urupfu ndawukoresha ubuzima bwawe, ndawusenya mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ijambo ry'Imana ambwira ngo nta ntwaro n'imwe baciriye kukurwanya izagira ikigutwara. Niyo mpamvu aka kanya ndagukuraho urupfu mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Rwaba urw'ibyuma, rwaba urw'amagrenade, rwaba urw'imbunda, rwaba urw'ibisasu, rwaba urw'indege, rwaba urw'amagisida, rwaba urw'amarozi, rwaba urw'amakanseri. Ijambo ry'Imana ambwira ngo nta ntwaro n'imwe bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara. Nta kintu na kimwe gifite ubushobozi bwo kukwambura ubuzima mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Dutangiriye umwaka, Imana yatubwiye ngo uyu mwaka urimo umwuka w'urupfu. Ikirere kirahumanye, ikirere kirimo imyuka y'urupfu. Abantu benshi birirwa bapfusha, birirwa barira. Imana yabitubwiye umwaka ugitangira, ariko Imana yavuganye natwe, ni nayo ifite imbaraga zo kuturinda. Niyo mpamvu mu izina rya Yesu Kristo amavuta yasutswe kuri Yesu yari amavuta yo kunesha urupfu, yari amavuta yo kunesha urupfu, yari amavuta yo kuzuka. Aya mavuta yaje ku buzima bwa Yesu kwari kugira ngo urupfu rutamuherana, kwari kugira ngo adahera ikuzimu, kwari kugira ngo adahera mu mva. Rero yanesheje urupfu, amavuta ari ku buzima bwiwe yanesheje urupfu. Niyo mpamvu aka kanya ndasenya imbaraga zose z'urupfu. Wambaraga we z'urupfu rekura bakundima. Umuntu wese urimo kunyumva muri kano kanya, umuntu wese ukurikiranye ijambo ry'Imana muri kano kanya, umuntu wese uri kuri free conference call, abantu bose turi kumwe muri aya masengesho, mu bihugu byose murimo muherereyemo, ku migabane itandukanye, ndasenze ndavuze ngo umwuka w'urupfu mukoresheje ubuzima bwanyu. Ntabwo muzapfa muri uyu mwaka, ntabwo muzakenyuka. Nta ntwaro n'imwe izabica, nta ntwaro n'imwe izabakuraho. Nta kanseri, nta sida, nta diabete, nta mpanuka, nta gisasu na kimwe cyacuzwe kizakurimbura, kizakwica. Ndatura kubaho. Ntegetse ubuzima hejuru ubuzima bwawe, ntegetse kubaho. Senya imbaraga zose z'umwijima, iterabwoba ryose ry'abadayimoni rivuga ngo uzapfa. Ntabwo uzapfa. Amajwi yose akubwira ngo uzapfa ndayahagaritse. Ibishaka kukwica, ibishaka kugukenyura, ibishaka kugupfakaza, ibishaka kwica urubyaro rwawe, ibyica imbuto zo mu nda yawe, ibyica ababyeyi bawe, ibyica abawe, ndakura urupfu mu nzu yawe, ndakura urupfu mu muryango wawe, ndakura urupfu ku bawe katika jina la Yesu. Ndasenya izi mbaraga, ndarimbura ubutware, ndarimbura. Sengana nanjye mu izina rya Yesu.
senya imbaraga zose z'urupfu, senya uwo mwuka wose w'urupfu, senya mu izina rya Yesu, senya mu izina rya Yesu. Ntabwo uzapfa uzarama, ntabwo uzapfa uzarama, ntabwo uzapfa uzarama, ntabwo uzapfa uzarama. Atura mu izina rya Yesu, vuga ngo ntabwo nzapfa nzarama, vuga ngo Yesu yanesheje urupfu, amavuta yo kunesha urupfu hejuru y'ubuzima bwawe. Nanjye muri uno mugoroba ndasenze amavuta yo kubaho amanuka hejuru y'ubuzima bwawe, amavuta yo kunesha asukwe hejuru y'ubuzima bwawe, amavuta y'ubuzima asukwe kuri wowe. Ndagusengeye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, ndasengera amagara yawe, ndasengera umugabo wawe, ndasengera umugore wawe, ndasengera abana bawe, ndasengera ubuzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Uyu mwaka uzawumara, ninde uzayimara, ninde uzayimara? Uzagira imyaka 70, uzagira imyaka 80, uzagira imyaka 90, uzagira imyaka 100, uzagira imyaka 120. Amaso yawe ataraba ibirorirori. Ndagusengeye mu izina rya Yesu, ndatura imbaraga zo kubaho, ndatura imbaraga zo kurama mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ndakura ubumuga mu buzima bwawe, ndakura ubumuga mu mibereho yawe. Ntabwo uzarama ujegajega, ntabwo uzarama uri impumyi, ntabwo uzarama uri ikimuga ukururinda ukuri. No, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, ndatura imbaraga z'amagara akomeye. Ijambo ry'Imana nambwira ngo Kalebu ku myaka 85 yari afite imbaraga nk'izo mu myaka 40. Imana yabikoze, iracyari Imana. Yesu Kristo wabikoze aracyariho. Uko ari ejo niko ari uyu munsi. Senga mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, amavuta areje ubuzima bwa Kalebu akumanukeho, amavuta ari kuri Yesu akumanukeho, amavuta ari kuri Amose akumanukeho. Receive anointing in the name of Jesus. Akira amavuta yo kurama, akira imbaraga zo kubaho mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ndasenze mu izina rya Yesu uyu mugoroba, uhabwa amavuta yo kunyura mu bihe biri imbere y'ubuzima bwawe, uhabwa amavuta y'urushako, uhabwa amavuta y'ubukire, uhabwa amavuta yo gukomera, uhabwa amavuta yo kunesha. Sengera ubuzima bwawe, sengera imibereho yawe, sengera buri kimwe cyose. Wakira amavuta y'imibereho yawe, wakira amavuta y'ubuzima bwawe. Senga mu izina rya Yesu. Imana igomba kugusiga, hari ibintu Imana igomba kugusigira, hari umuhamagaro uri mu buzima bwawe Imana igomba kugusigira, hari urugamba ruri mu buzima bwawe Imana igomba kugusigira amavuta yarwo. Hari ibihe bishyashya, ibihe wanyuze mu bushize wari ufite amavuta yabyo, ariko ibihe bishyashya urimo werekezamo ukeneye andi mavuta, ukeneye andi mavuta. Ayo mavuta ndagusengeye uyu mugoroba, ayo mavuta yamanutse kuri Yesu agiye kwinjira mu bihe bya Pasika, nawe ndiyakumanuraho. Reka iyi Pasika igere ufite amavuta mashyashya, amavuta yo kuba muri bino bihe, amavuta y'uyu mwaka, amavuta yo kujera, amavuta yo kubaka, amavuta yo gutera imbere, amavuta yo gukomera, amavuta y'igikundiro, amavuta y'ubwiza, amavuta y'umunezero, amavuta y'amahoro, amavuta yo kugira uburenganzira ku bintu byawe. Hari abantu bafite umugisha, Imana yahanye umugisha, ariko Satani abambura uburenganzira bw'uwo mugisha. Mu rugo wawe hataha imodoka ariko nta modoka ugendamo, ufite inzu ariko ntuzi n'ibyangombwa byaho biba. Hari amafaranga ari ku makonti ariko muraburana mukabwirirwa. Satani yakwambuye umugisha. Ariko uyu mugoroba ndasenze ngo ugire amavuta ngo wakire amavuta yo kugira uburenganzira ku byawe. Hari abantu bafite abagabo, ariko abagabo babo ntago bababona, bibera mu tubari no mu mabuwate n'abandi batwaye n'abandi bagore, nta burenganzira bafiteho. Hari abantu bafite abana ariko batakibabwira ngo bumve. Ndahamagara amavuta, ndahamagara amavuta yo gukontorora ibyawe, ndahamagara amavuta yo kuyobora ibyawe, ndahamagara amavuta mashyashya. Pasika itaraba, aya mavuta namanuke ku buzima bwawe, namanuke ku rubyaro rwawe, namanuke ku rugo rwawe. Amavuta yo kumva Imana, amavuta yo gusenga, amavuta yo kuririmba, amavuta yo guhanura, amavuta y'ijambo, amavuta y'ububyutse, amavuta yo gukorera Imana, amavuta. Ndahamagara amavuta, ndamanura amavuta hejuru y'ubuzima bwawe. Ndagusengeye usigwe, ndagusengeye usigwe, ndagusengeye imbaraga z'Imana zikubeho mu izina rya Yesu Kristo. Turimo turagana ku musozo, gira ikintu usaba Imana umunota umwe wonyine gusa, hanyuma dusoze. Turasengeye ibyifuzo byose byatanzwe hano kuri
iyi chat yacu, iyi dashboard yacu, ibyifuzo byose byanyujijwe tubizamuye imbere y'Imana. Imana igira ikibikoraho mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Mwakire gusubizwa mu izina rya Yesu Kristo. Mandaraba shekere mosekere mosai. Mandaraba sakara mandoro boshekere mosakando. Oh hallelujah. Ikintu cyose ushaka muri kano kanya gisaba Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo. Ndasengera abo turi kumwe ku murongo w'imigo bitandukanye. Ndasengera abakurikirana ijambo ryawe mwami bari imbere y'amateleviziyo n'amatelefone n'amakompyuta yabo. Uburyo bwose mwami mwakurikirana ubutumwa mwakurikirana amasengesho n'amasengana natwe. Mwami ndabasengeye kugira ngo imbaraga zawe ubashaga manukesha ubuzima bwabo usubize icyifuzo cya buri wese mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Wowe se mwami icyifuzo azanye imbere yawe ugisubize mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Data ndakwinginze kugira ngo mwamurema amashimwe kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ya mwakoze kubana natwe, mwakoze kuba ku murongo. Hanyuma reka tubararikire umunsi w'ejo turakomeza morning igorora ejo mu gitondo. Hanyuma ejo ku mugoroba n'ubundi reka dukomeze isaha ya 2:30 ku masaha yo mu Rwanda, kuva 2:30 kugeza 3:30, kuva 2:30 kugeza 3:30 ku masaha mu Rwanda. Tuzaba turi n'ubundi muri amasengesho ku murongo gukomeza kugeza ku wa gatanu, kandi dufite igaburo ryera ku cyumweru. Mwese mugitegure. Imana baha umugisha, ijoro ryiza. Bye bye. Ciao ciao.